Umva njye nakoresheje ibitabo, ibitabo birashira. Ibitabo byarashije, nari mfite ibitabo byinshi by'urwenya. Ngasoma najyasabaga no kujya no kureba insolite zo mu Gifaransa, ngakora traduction nkazishyira mu Kinyarwanda, nkagenekereza kugira ngo Abanyarwanda babyumve. Nkajya nagiye mu migani, ya migani ya ba Jean de la Fontaine, urumva imigani irarangira burundu. Kunyiza mu ikinamico kandi ariyo nkunda, byarushije bituma ndushaho kwiyumva mu mwuga wanjye. Vuga nti ubundi ikinamico ngiye n'ubuzima bwanjye, banumva ndamutse ndiwo nta kintu ikinamico, sizi ukuntu byaba bimeze. Ni ukuri, ntabwo nkubeshye. Banumva ubuzima bwanjye ari ikinamico, kandi n'ubundi busanzwe reka ubuzima bw'abantu ni ikinamico. Tekereza ijambo rimwe, Ego Liquor Store. Nikuruyenzi. Yes, reka tubasuhuze cyane mwese mudukurikiye muri kano kanya. Tunabashimira gukomeza kubana natwe mu biganiro bitandukanye tubategurira na Isimbi TV, dusuhuza Abanyarwanda bari mu bice bitandukanye by'isi, duhereye hano mu Rwanda, ni ukuvuga ngo mu mujyi wa Kigali ndetse n'intara hirya no hino. Dusuhuze kandi n'Abanyarwanda ndetse n'abantu bose bumva ururimi rw'Ikinyarwanda bari hakurya y'imbibi z'u Rwanda cyangwa se inkiko z'u Rwanda, tubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Hanyuma reka mbabwire ko twicaye kuri Family Hotel, ni ahantu heza, ni mu mujyi rwagati hano cyangwa se mu Kiyovu, ahantu ushobora gusohoka n'umuryango wawe, inshuti, abavandimwe, ukaba wahabona amafunguro meza. Ni hoteli nziza cyane. Aka kanya navuga ko ni umugisha ndetse ni ikiganiro tubonye nari nkeneye. Ni ikiganiro ntegereza ko kiraza kuba cyiza bitewe na comments ndetse n'ibitekerezo by'abantu bagiye bama. Nitwa Jado Tuyishime, ariko nkaba ngiye kwakira Jado Fisi Tuyishime. Abantu rero bagiye bambaza se niwe Jado Fisi Tuyishime twumvaga hana. Ngewe mfite inzira nanyuzemo mu itangazamakuru, n'uwo nakira afite inzira nanyuzemo, ariko ni umunyabigwi cyane kundusha muri iri tangazamakuru ryo mu Rwanda. Turakwakiriye Jado Fisi Tuyishime. Murakoze cyane, reka nsuhuze cyane n'abakunzi ba Isimbi TV. Mbabwira rwose ko ari urubuga rwiza, ni uruganiriro rwiza cyane nanjye nkunda. Kuburyo nashobora, ntabwo bushobora kwira ntamamyihakajisho. Ntibishobora koze cyane. Ntibishoboka rwose. N'ubwa mbere rero tujye kuganira nawe, ariko abantu barakuzi mu itangazamakuru, abakurikira ibiganiro bitandukanye cyane cyane bya Arabien Radio Rwanda mu bice bitandukanye, amatiyatre, ni byinshi mbese wanyuzemo. Watangiye itangazamakuru kera, n'umuntu navuga yuko turi gukora experience nini ku itangazamakuru ryo mu Rwanda ndetse n'ibyo wanyuzemo muri rusange. Jado Fisi. Hanyuma turitiranwa, nitwa Jado Tuyishime, kitwa Jado Tuyishime. Akazina gato kitwa Fisi niko kadutandukanyije. Fisi riri ku ndangamuntu. Oya, murakoze cyane. Oya, ubusanzwe ngiye nitwa Tuyishime Jean de Dieu, ariko Jado Fisi ni izina nakuye n'ubundi kuri ayo mazina yanjye arimo Jean de Dieu Jado, hanyuma na Fisi kuko ngiye mvuka ndi umwana ndagahinja gato. Ndaka bebe banyise fisi. Nakuze nzi ko ariko nitwa. Urongeze no ku ishuri, nagize amahirwe, nize, nagiye niga ahantu nkahura n'abantu twiganye kera na primaire, bakanyita Fisi. Abandi bakavuga bati Jado. None ndavuga rero kugira ngo ibintu byorohe, yandi wajya avuga ngo atavunaguwe ntakwirwa mu ruhago, n'amacumu babaga bavuga. Atavunaguwe ntakwirwa mu ruhago. Ndavuga nti reka noneho nyahinahini yose nyahurize hamwe, nitwa Tuyishime Jado Fisi. Niko bimeze. Abantu bitwa ba Fisi akenshi bakunze kuba ari abantu bavuka ari first born cyangwa se abana b'imfura. Navuga ko mu muryango wanyu uvuka uri imfura? Njye ni imfura mu muryango. Arabakuzi mu bitaramo, arabakuzi mu bitaramo by'inkera, wataramye Kinyarwanda. Ubwo turaza kumenya impamvu yabyo, ese wize ubuvanganzo, byose turaza kubisobanukirwa muri kino kiganiro, ariko by'umwihariko mu buryo bwo kwivuga bwagutse, Jado Fisi wavukiye he, wakuriye he, wize he, winjiye mu itangazamakuru ryari? Murakoze cyane. Reka nongere mbashimire cyane kuba mwatekereje ku muntu mukavuga mutari ko tuganiriye rwose, buriya dushobora kugira icyo dukuramo. Nabibabwiye, navutse rero ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'1979. Ubu navuga ni imyaka 43 rwose ndayikakambye, kuko n'ejo bundi mu kwa gatandatu wa 43 nzaba nawe uzaba uretse ko burya ngo umwe ubuvaho ari kunajyaho.
barishima batari ku bantu barishima ngo bari kwizihiza isabukuru ariko burya umwaka uvuyeho wawiyongereho ariko unavuyeho ubwo rero navukiye mu karere keza karere kacu ni keza cyane karere navukiyemo mu karere keza ka Ngoma mu ntara y'Iburasirazuba murenge wa Kazo ni ku witwa Kazo Kazo ubundi ni ahantu heza noneho habaga amashyo y'inyambo bakavuga bati dore hariya ni ku gasozi Kazo niho byakomotse gasozi Kazo noneho birangira wiswe umurenge wa Kazo rero navukiye aho ngaho kera amasegiteri akibaho bahitaga muri segiteri gahuriri urumva nuko ubwo rero nahoze muri Kibungo igiturage ya Kibungo kuri komini birenga kera amakomini akibaho iwacu muri komini hari birenga mu Gisaka mwari muturanye Gisaka ni wacu ni mu Gisaka kwa Kimenyi ni ukuvuga ngo ubundi abami bo mu Gisaka bitwaga ba Kimenyi abaye bakimenye muyenzi bakimenye igitura nabandi bami benshi babaye hariya noneho Gisaka cyari kigabanyijemo ibisaka bitatu hakaba Gisaka cy'Igihunya kari agace nyine kaho ngaho muri Kibungo hagati kari kagizwe n'amakomini arimo nka Kigarama Birenga aho ngaho noneho hakaba Gisaka Migongo burebye na karere ka Kirehe k'uyu munsi hakaba rundi Gisaka Mirenge ni agace kaherereye kegeranye no mu Bugesera arimo za sahitwa za Sake za Mugesera kera makomini arayo ngayo abiri abaga yo komini Mugesera na komini Sake aho bice byazaza mbese niho bita mu Gisaka k'Imirenge Gisaka Mirenge iyo navukiye mu Gisaka iyo navukiye mu Gisaka k'Igihunya Gisaka Gihunya aho masabo nyangeze rembye ati rwose ati barahabishyira nyine ariko nivyo no kubeshya ariko uzi nka biriya bintu bavuga ngo bagendere ngo kudutaba uzi ko ngiye kumara imyaka ibiri ntagi iwacu kubera corona kubera covid urumva sha iryo corona buhanga yari riza kuba rihari ubu koko nibyo izi ngendo nk'abantu bo mu buture twakizwe mu kato muri iyi minsi umuntu ntiyakugendera kumura ku kadege k'amayobera akagiye akavuye ajya akajya kwihahira uzi igihe twamaze muri guma mu karere mbwiza ukuri warahakuriye mu Gisaka rwose ntaho ngaho neza iyo bana bapointinga naho nta nari mwigize ubona akadege gacaho akakeka barabeshya ariko si ibyo bintu uragira ngo cyakora burya umuntu bishobora no kumufasha kwikangira akavuga ati twebwe wacu turaguruka rimwe na rimwe hari igihe mbabwira nti mujye mureka nta kibazo twigurukire ariko abapfumu ibintu by'uburozi abapfumu ntihazagira umuntu ukubeshya nta gasozi katabayeho abapfumu ugiye mu majyaruguru bakubwira ko habaga y'abapfumu wajya mu majyepfo bakubwira ko habaga y'abapfumu nta hantu ujya nta mwihariko w'abapfumu ushobora gusanga no mu Bugesera hariyo umupfumu harya wa wundi yitwa nde usarungo si umunyabugesera none se niwo mu Gisaka ni ibintu by'amakabya nkura kenshi nyine biba bigenda bityo ubwo tukiri ku bijyanye no kwivuga rero ntabwo nabirangije ubwo rero nababwiye aho navukiye ubwo amashuri abanza nayize yatangiriye ku ishuri ribanza ubu ni groupe scolaire Gahurire nyakomereza ishuri ribanza rya Kibungo mu mujyi rwose abantu bahazi neza hariya hafi n'ahahoze kaminuza ya Inateka cyangwa se ari na diyoseze nyakomereza rero mu cyiciro cy'amashuri yisumbuye tumukome nakize ishuri ryitwa Institut Saint Aloyse abenshi bazi ku izina rya ASPEC aho niho navuye rero wize ibikibwa muri mu mashuri yisumbuye mu mashuri yisumbuye nyine ubu ndanje turonkome n'izi ndimi n'ubuvangazo mu rwunge rw'amashuri rwa Gahini nabikese rwose twizigase sekuzo hariya hejuru ya Muhazi niko twahitaga imvugo ya Gisizi nyine urumva ko mu buryo mu mwaka wa gatanu baravuga ngo ni cinquième poésie tukavuga ko ari gasekuzo bagiraga n'abarimu bahadukundishaga cyane bakatubwira bati ni gasekuzo ahangaha ubwo siho habaye isoko ya cya kinyarwanda cyiza tujya twumva utarama ikinyarwanda cyiza buri umwe mu bantu bakigerageza ntabyo ntabwo mbizi ntabyo narinze ibyo ngibyo bamwe babyemeza abandi bakabihakana ubwo rero mvuye mu rwunge rw'amashuri rwa Gahini naho n'izindi ndimi n'ubuvanganzo nakomereje muri kaminuza y'u Rwanda niga mu ishuri ry'itangazamakuru n'itumanaho ariko by'umwihariko niga itangazamakuru ubwo niyo byitaga journalism and mass communication yes byari journalism and communication yeah yes okay
Butare muri kaminuza nkuru y'u Rwanda icyo gihe icyo gihe niko yitwaga kaminuza nkuru y'u Rwanda ntabwo ari nk'ubu babyita kaminuza y'u Rwanda yitwaga kaminuza nkuru y'u Rwanda ko Université Nationale du Rwanda ari UNR ubu bisigari yo ala yego nuko nguko rero niko byagenze hanyuma ni igitangaza makuru ariko nanarikora ko muri uwo mwaka nagiye kwiga yo muri kaminuza ari mwaka 2004 Radio Salus yahise itangira ngo nuko bango giye itangaza makuru naryize ndikora itangazamakuru ndikora kuva mwaka 2004 kugeza n'uyu munsi tuhambiranye naryo eh tuvuze ngo 2004 utugeze muri 2021 experience y'imyaka 17 ndayishimiye uburambe rwose kubeshya nibibi cyane hanyuma jado mbere yuko wenda ni igitangazamakuru mu buto bwawe ese nizo zonzi bari ufite n'ubundi zo kubuza umunyamakuru cyangwa byaje nyuma ye nakuze numva nzaba umwarimu cyane rwose cyane ko kirya giye abarimo babagari bari ku isoko cyane nakuze numva nzaba umwarimu nanjye ngatanga ubumenyi nabonaga uburyo twiga mwarimu akakwigisha ibintu ukumva urabimenye n'abandi bagomba kuba umwarimu kandi buriya gihe uretse kuva n'icyo gihe n'uyu munsi buriya mwarimu ni umuntu nubaha cyane ndamwubaha cyane mwarimu iyo mpuye na mwarimu wanjye wanyigishije mba numva rwose baraza navuga ngo namuha iki ariko ntacyo aba yansabye ariko nageze amahirwe nkabona na mwarimu wanjye ndabwira nti mwarimu wanjye nkamuratira n'abandi bose nkababwira nti uyu ni mwarimu wanjye ariko nubundi bisa nkaho mu buryo buri fiziki umuntu ajya gukurikiranye nawe uze mbona gakaramu kuga nako cyo gasika karamu ntabwo igibura ku mufuko ubone ntibibaho ni wagenda nk'inkandagira bitabo ariko babivuga mu kinyarwanda eh sinije d'office rero mwakunze turagiye kumenya rero n'uburyo yaje kwinjira kuri radio Rwanda naho yamenyekanye cyane ariko no kuri Salus ari arakantu kuri Salus kajya kabaho kupfumu akoze kagipfumu eh urasanze bahamba ndahambira eh kandi kagikanye utsejada eh buriya ndabyo Salus igitangira nako mbere yuko itangira batuzaniye umudamu yari umunyakanada kazi kugira ngo twigishe uburyo radikora mbese tigure n'utwo n'uko turango twibiganiye foto dutandukanye rade twende batwakoze twinjuretse wenda kakunga kari ko kumvikanye cyane ko mu kiganiro cyakoreshwa n'ubwo nubwo karacyakoreshwa mu kiganiro cy'iyoboka mana eh iyoboka mana kuri radio Salus eh narikubera ko mbihuje n'uko ndu mukina mico n'ubundi kandi kina mico natangiye kuyikina nkiga mu mashuri yizumbuye icyo gihe naravuze nti rero iyo myemerere y'abanyarwanda nayo igomba kuzamo imyemerere y'abanyarwanda igomba kuzamo tukushakeho tukagobeka abukano nkavuze nabo uragasubiramo ndavuga naravuze inaziraguye umusambi waguye ku rugo nsiga bahamba ndahambira iyo wumva urakantu gakanganya ariko nyine ni keza ritera bwoba ndakubwa ko nagakuye mu ikinamico ari kinamico nigeze gukina hagana muri 2002 hari amaserukiramuco yajyaga abaho yategurwaga n'umuryango fawe uharanira uburenganzira bw'abana b'abakobwa n'uburere bwabo nuko iyo icyo gihe nakinye ndi umupfumu icyo gihe babimereye n'igihembo twari twakinaga hano haruguru rwose mu nzu ndangamuco y'u Rwanda n'Ubufaransa bampaye igihembo kugira ngo nuko ngena ari umuhungu iyo nza abakobwa twakinanaga babahaye ibihembo byiza harimo n'umukobwa witwa Albright sinzi muheruka icyo gihe bamuhaye icyo gihe itike y'indege yo gutembera mu bihugu bya Scandinavia akagenda kamara y'icyumweru ari gutembera muri za Denmark muri za Finland muri Suede urumva hanyuma akagaruka kubera ko yari umukobwa icyo gihe ndabyibuka n'iyo serukira muje twari turirimo n'uyu muvandimwe papa Savo uyu nguyu sekaganda nawe yatwaye igihembo icyo gihe batanga ibihembo ntabwo yakibonye ntabwo yagihawe ariko gihe bakimpaye nk'umukinnyi w'umuntu akinye ndi umupfumu nari umupfumu kabutindi umupfumu ubundi yikina bikomeye cyane hariho nigera niba utari nigeze gukina ikinamico icyo gihe ndabyibuka nuko Kirizoroga agiye kutwakira Professor Karangwa Kirizoroga icyo gihe niwe wari Rector agiye kutwakira muri ERS icyo gihe niwe batwakiriye aravuga ati wa mupfumu ari he hamaze atari ko ashaka ati ubusanzwe uri umupfumu atura umunyeshuri hano atajyanwa n'ubusanzwe uri umupfumu kubera ko nari nageze iyo buriya mu ikinamico ibyo ngiye babyita kugerayo ntagiye babyita ko wagezeyo nyine iyo wakinnye ukagerayo neza nyine baravuga bati yagezeyo niyo kinya akantu kagakubita niko navuga nuko rero ako kantu ko kuziragura umusambira nari nakazanye ndimo kugira ngo niyo myemerere y'abanyarwanda yumvikane mu iyobokamana kuri radio Salus nuko radio Salus buriya ni radio yatubereye nziza cyane iradufasha
itwandikira amazina kuburyo umuntu yajya gukomanga asaba akazi baravuga bati ni wowe bati wowe niba ari wowe rwose tunyura hariya bati injira hariya baguha akazi mpamya ntashidikanya ko rwose no kuri Radio Rwanda bahariye bakavuga bati aba bana barabizi icyo giye twari tukiri batuye urumva bakavuga batari kuba no bana rwose barabizi nuko baduhaka promotion zanyu zari zimwe n'abantu babahanga cyane mu itangazamakuru rwose babaye successful ni benshi ni nyuma yanyu ariko ntabwo navuga ngo yari promotion y'abahanga kuburyo intwari regazipfi zindi zivuga sivuze ngo zacu zarapfuye ariko nyine intwari zivuka igihe cyose nka bya biri inkuru zariringe ngo abeza ibihe byose baravuka kuko nungu harabana bari bari umuntu bacu bakora itangazamakuru kuburyo uryo uvuga uti ko kwerika ku mwana arabizi kandi nta nubwo twigeze tubamenya twiga baje kwiga twarurangije kera ariko nyine byabaye nka bya bindi intore yigisha guhamiriza ikakura bivika ikakurusha kuko ari nka bari umuntu bacu rwose baduteye ishema abantu bana ba mwanafunzi arasivuze ngo nabana niba ari umuntu bacu bamunana n'abandi bana benshi n'abandi bari umuntu bacu bakora mu bitangazamakuru binyuranye mbese namwe mwese nyine namwe mwese namwe mwese bagombye guhita bakora layike bakarayikinga ku rubuga rw'Isimbi TV muri aka kanya kuko buriya muba mukora akazi keza cyane kandi gakomeye byaje no navuga ko byaje n'amavuta n'amatabya amavuta duhuza amazina ariko tunisanga twese mu itangazamakuru nta kibazo uzajya ushingura ikirenge natwe dukanagira amahanima jambo abandi bahinguka niko mu Kinyarwanda babivuga urugendo rw'itangazamakuru rero mu by'ukuri reka tubarego dukomerezamo waje kuva ku Isarusi werekeza hehe kuri Isarusi kuri gushaka kuba nkura vuba kuri Isarusi buriya nahamaze imyaka hafi itatu urumva kuva 2004 navuye Butare 2007 nibwo nasubitse amasomo ndangije cya kabiri cya kaminuza ubwo mpita nza gushakisha ubuzima mu mujyi ariko urumva iyo myaka itatu nahamaze nakoraga igitaramo nakecaga igitaramo hagati kagaturika urumva igitaramo cyo kuri Isarusi abantu benshi barabyibuka nakoraga urwenya rwari ikiganiro cyakerezaga abagenzi cyane abantu bagasiba misa byatumaga abantu bajya mu misa ya mbere kandi ngo bajya ku cyumweru mu masaha ya mu gitondo nko kugasusuruka byatumaga abantu bajya mu misa ya mbere kugira ngo baze kumva urwenya muhagana mu masaha atatu ese ba Ben Nganji nabo batangira igito ngira ngo baje bagusanga uriho Ben Nganji nyina aza yasanze nkuru rwenya nuko arambwira ati ariko urumva icyo kiganiro cyari gikaze cyane cy'urwenya buriya ni ikiganiro gikaze nacyo Ben buriya yakoze agashya buriya Ben ni umuntu afite creativity cyane kabisa noneho Ben turahura twahuriye ahantu arambwira ati ariko uzi ko genzi urwenya niye nese ubwo urwenya uruzi ute urumva genda baga mfite ibitabo kenshi tugatinya guhamagara kuri radio gufungura umurongo kuri radio ngo abaturage bahamagare kuko mu nzenya bugiye hazamo ibintu by'ibishegu bakaza bivaga yego umuntu ngo yagize yatumye mu muhanda noneho bakavuga ngo byashoboraga no kuzamo n'ibintu by'amuko no gupfubya unari n'amateka y'u Rwanda rwanyuzemo kera bagahita bahamagara ngo wewe ngo umutwe ngo yanyuze ngo kuri station ngo umutwe yanyuze ngo kuri position y'abasirikare ngo bamuhe umuceri urumva kandi ibyo bintu ntabwo iyo bintu twari turimo guharanira ko ibyo bintu by'amoko n'ibindi byose birangira ibyo bintu bikavamo urumva byari bikeneye creativity noneho Ben rero hitaza arambwira ati genza urwenya nibwo yadukanye ririya nkirigito binahurirana n'uko aza muri iyo nkirigito gihe nari ndi kuva muri kaminuza Ben mpita musugira ikiganiro agikora neza cyane Ben ni mu muhamashyi rwose umva bakurikira Nganji Ben rwose ni mu muhamashyi rwose ni umuntu w'umugabo cyane akora inkirigito n'ubu ngubu yashobora kuzayikora kugeza igihe isi izarangirira itararangira kubera uburyo yari kreative cyane buriya Ben ni umuhanga cyane kabisa ni umuntu waremye ikintu cye cyiza abantu baragikunda urumva agenda akoresheje ibitabo birashira ibitabo byarashize nari mfite ibitabo byinshi by'urwenya biri mu rwenya ngasoma byasabaga no kujya no kureba insolite zo mu gifaransa ngakora traduction nkazishyira mu kinyarwanda nkagenekereza kugira ngo abanyarwanda babyumve nagiye mu migani ya ba Jean de la Fontaine urumva imigani irarangira burundu basi nabwo njye wicara ukanandika nawe ugahimba urwenya rwawe nakunda guhimba nyine hari akaza ukumva biraje ariko Ben we yaje ari karundura Ben araza akora umuti bambwira urubyiruko muri iki gihe ngo gukora umuti sha Ben akora umuti rwose yankoreye ibintu byiza cyane numva n'ubwo byo duhuye ndamubwira ni umuntu w'umugabo cyane kabisa rwose bisangwa Nganji Ben hanyuma kuri Sarusi ndibuka kuri Sarusi naje kuhava naraye ndi France
na defense igitabo cyanjye muri promotion yanjye buriya abantu twiganaga abantu baje doka star abitwa ba Jean Claude Ngingoma bari shari kwizera ya promotion nyine bavuze ko yumvikanye mu itangaza makuru abitwa ba Placide Magambo amara digitangira kuza ari menshi nimwe bamere rwose bari turi nabake urumva muri promotion yacu abanyeshuri twabaga turi 12 muri ntuzi muri faculty muri department yacu kuvuga ngo twatangiraga turi 22 12 bakajya muri communication no 11 bakajya muri communication 11 bakajya muri journalism nuko byari bimeze twebwe twiga navuga ko mwize mu kiciro kimwe muri nuzi imwe na ba Christopher Kayumba eh oya bari na bari mu bacu ni bakuru bacu eh barabigisha baratwigishije Kayumba yarangije mu wa mbere eh hanyuma se Professor Maronga yigize umunsi umwe twise kuganira ntabwo yigeze anyigisha giye ashobora hari buriya mbere yuko azaho school of journalism and communication hariho kitwaga ST ST ya Ecole des Sciences et Technologies de l'Information ni nabyo bakayumba niyo bakayumba bizemo bakuru bacu bitwa ba Javis Karangwa abantu barushinga bigwi jambos ko mbese abantu babona babari bari dinze itangaza makuru ryo mu Rwanda bize muri ST abantu ba Kennedy Munyange uyobora ndetse na DG wacu DG wa RBA bo bize icyo gihe muri zo promotion z'imbere noneho rero nyuma byahise bihinduka Ecole de Journalisme et Communication none twebwe tuza kwigamo aho ngaho twari twize mu turi promotion ya kane twize mu turi promotion ya kane twebwe mu itangazamakuru yes mbere ko tuva I Butare tukizira I Kigali noneho bazi dusigira urwenye rumwe muri kuko icyo kiganiro wagikoze igihe kinini wambariye inzenya zihore reka nkubwire Jado oya Jado reka nkubwire reka inzenya rwose ntabwo ari kumwamamaza ku Isimbi TV ariko navyo ntibyabura wa mugabo ati navyo ntibyabura mba nduga bishinga urumva niba mushaka inzenya rwose muzaje murebe ba rutura murebe na ba murebe na ba bisangwa nganje Ben n'abanyarwenya beza bafite inzenya ziryoshye naho rwose ntabwo nakunesha nawe wakoze inzenya wasubiye nyinshi narazikoze zose ugiye kuturyamira nazihanaguyemo zose zo nari mfite zose nzikorera Ben bisangwa nabwira nti akira ngiye maramasa ubwo ratugendanye reka twikomereze nta kibazo kuva I Butare kuza I Kigali wayiswingukira ku Isango wagiye kuri RBA byagenze bite icyo gihe nanishatse kubikomoza umwaka wa 2017 hari ku itariki ya 30 z'ukwa 11 nibwo na defense igitabo cyanjye ndaki defense ndu wa mbere muri promotion yanjye uko twari 12 nako uko twari 11 oya uko twari nabo bari 22 eye n'abandi 22 na defense ndu wa mbere ko mwari mwanjye yaragiye kujya kwiga mu Faransa aravuga ati rero ndakora igitabo vuba uzagikora ngarutse mvuye kwiga urumva ngiye namushiki wanjye wera Astrid yaratuyoboye icyo gihe yari diriteri wacu twese ayoboye memoire zacu duhita tukora vuba vuba niko twa defense muri promotion yacu turi abambere naraye defense rero mu gitondo rwose nkiri muri hangover reka mvuge ko ari hangover kuko ngiye nakoze defense na defense nagize ikirori kiryoshye kuko nagombaga nari narafashe twabyitaga gufata mfite fiance ufite fiance icyo gihe mfite fiance ngomba no guhita mwereka n'umuryango n'inshuti n'abavandimwe bose habaga n'umuco mwiza reka mvuge ko ari umuco baravuga ko atari umuco buriya ko ari ingeso kugina cyangwa se kuvumba n'abantu bari baje kumvumba ari benshi ubwo urumva twari twagize ibirori nerekanye na fiance ni dekaraye noneho urumva nari nkiri nginaniwe ndi kuruhuka igitabo kimaze iminsi cyaramvunaguye basi mu gitondo nkiryamye nkiri kuri hangover ndetse nkiri mu gitotsi nkiri mu iroro reka mvugiye gutya ibya hangover wenda reka bavuga wenda ngo nari nasinze ariko byari bifite ishingiro ariko nzi kudefanda igitabo icyo gihe ukuntu byari bikaze uragira ngo ni ibyo bakora ubu ngubu bakagenda bakagirisa babyita ngo ni ukugirisa igitabo nyine diriteri wawe arakudirija hanyuma yamara kubona igitabo cyawe gitunganye ahubwo tugenda utanga igitabo twebwe ntabwo ariko byagendaga twebwe igitabo warakidefandaga imbere ya jiri hariya byari bikomeye cyane by'abantu bizi bongeraga imbere kazamo kantu k'ubwoba imbere ya jiri hariya haruguru barakubititse nuko rero naraye indi fanze mu gitondo kare jarambere gatari umusaza jarambere gatari arampamagara
Ati ni jado fizi tuvuga ni kuko nari dari yashize n'igihe gito mvuye gukorera gukorera stage muri Orinforo nyine yaje guhinduka arabiye muri radio Rwanda. Ati ni jado fizi tuvuga ni ati none se ko hano ati dufite studio yitwa Sango Star yari studio ariko radio Sango Star yari taravuka yari studio Sango Star oya yakoraga n'ibintu by'amashusho yakoraga n'ibintu by'amashusho buriya musaza mugabo Justine na namushimira kuba yarampaye akaza kandi ndagushomera sinigeze mbaho umushomeri narimo ashwida mu buzima bwanjye sinigeze nshomera rwose kwisaruzi nabwo babaga amafaranga buriya byaruzi kuri saruzi yari amafaranga make baduhaga ariko ntabwo bavuga ngo yari make yari menshi uyabaze mu madorari yabaga niba arabagara amadorari 40 niba ari 30 ariko urumva ayo madorari 40 muri 2004-2005 umunyeshuri mbona na buruse yanjye urumva byari bimeze byari sawa byari sawa umfasha cyako nacyaka cyakwishye ziko musetsa wa mugane wa mugabo eh urugwa ngo bwo cyo gihe umuntu akiri kuri kaminuza cyane cyo kujya kurushya ababyeyi ngo impapuro ngo note ngo ikarita icyo gikarita yari ihenze bino byo tugenda tugagura gakarita k'ijana hari abaguguha ama unit y'ijana icyo gihe ntago byabagaho waragenda ukagura ikarita ya 2500 ya bonemo kwezi kwashira abone mikabirashize iyo wahamagaraga wabipaga bakagufata 250 yahitaga agenda urumva ko icyo gihe byari bikaze ariko ayo madorari baduhaga ya UNESCO bavuga ko ari UNESCO ko radio saruzi itangira batubwiraga ko ari itangiye kufatanye n'ishami ry'umuryango ryita ku burezi umenye n'umuco UNESCO twavuga ngo na UNESCO yaje ayo mafaranga ya UNESCO tukavuga ngo yaje niho byabaga byaturutse ubwo rero urumva ubwo mpita ntagira akazi ko mu Isango Star nese atangiye Isango Star radio ni bumwata ari studio n'ubundi ari studio nyine muri 2017 ariko ubwo njye nasanze ihari yaramaze gutangira yaradikora studio y'Isango Star nyuma rero nibwo yaje hashize igihe gito nanjye mpuramo hariya nibwo batangiye umushinga wa radio rero bihita bihurana n'uko nanjye nateganyaga numvaga ntashaka gukomeza gukorana n'abikorera ko ntabwo nkunda numvaga nyine ntafata risque kandi ari ngiye gutangira ubuzima mpita njya kwikorera muri ikizamini cyo muri Orinforo muri 2008 2009 ni ukuvuga ngo 2009 nibwo navuye mu Isango Star werekeza muri Orinforo yaje guhinduka arabie muri Orinforo nubwiza n'ubwo ndacyahanyanyaza kuva 2009 ubu turi 2021 yore furi yaje guhinduka arabie aracyarya ku mafaranga ya leta rwose iriya ni umubyeyi arabie ni umubyeyi cyane buri yeza abantu barakuzi cyane rero muri arabie izina noneho rya wari rutangiye kubakira ibutare ryaje gukomera cyane ryaragutse simbizi ibyo ngibyo byo gukomera ntabwo mbizi ukigira ku arabie watangiye mu cyo kiganiro muri Orinforo kubera ko twego twabonye akazi tugiye gukorana na radio z'abaturage yibanye nagomba kujya gukorera inyagatari kureri se nyagatari yari zari radio nshashe zari zigiye kuvuga mbese niko twazitangije hari inyagatari igiye gutangirira rimwe na radio Musanze ubu rero kubera ko buragiye mu buzima bwanjye ntabwo nkunda ahantu hashyushye oya ntabwo mpakunda ahantu hashyushye ntabwo mpagira ubuzima bwiza noneho ari mugenzi wanjye wenda reka ndeke kumuvuga ndamubwira ndeka twiguranire aravuga ati n'ubundi nagi sinashaka kujya muri ya mbeho yo mu Ruhengeri ndamubwira nta kibazo turagenda turabivuga twari tukiri mu kazi baravuga bati nta kibazo umwezi ntazamuke undi amanuke ubwo ahita ajya i Nyagatare nanjye nigira i Musanze nuko byashuva uva muri 2008 kugeza ubu 2009 kugeza ubu ucyari i Musanze ni ibintu nshimira Imana cyane kuko hari ahantu haramfasha kuko ahantu hashyushye wenda tuvuge nk'i Kigali cyangwa za Nyagatare mu Bugesera ntabwo mba mfite ubuzima bwiza birambangamira cyane kandi waravukiye muri Burasirazuba ahantu hashyuha cyane nyine ni ikibazo ni ibintu by'ubuzima bugenda buhinduka gutyo yes muri nari na mukanya ikibazo ni nkubaje ni wahingukiye ku kiye kiganiro noneho rero nge ngeze i Musanze urumva yari radio itangiye n'abanyamakuru bari bahari benshi batwari bake twari abanyamakuru batatu kandi radio igomba gukora ubu rero ngiye nahise nigira mu biganiro nagiye mu kiganiro cy'amateka njya mu kiganiro cy'njya mu gitaramo
hanyuma ubundi ngakora n'ibindi biganiro bijyanye na gahunda za leta kubera kunkurira n'ikinyamakuru n'igitangazamakuru nyine cya leta icyo gihe yari kina na ofisi y'amatangazo ya leta niko reforo yitwaga ubundi buriya kera ku bantu batabizi nuko rero ubwo nkajya nkura ibiganiro nk'ibyo ngibyo bya politiki bya gahunda za leta by'amateka n'igitaramo ndabikomeza nyuma naje kugira amahirwe ubuyobozi bwa Orinfor icyo gihe aritara barabye munyinjiza mu itorero ndakina kuva icyo gihe ariko nabugira ngo mundamusa niho nigiye gukina buriya niga no muri kaminuza twari dufite itorero ryitwa Garisa di Teatro twakinaga ikinamico z'igifaransa n'iz'ikinyarwanda rimwe na rimwe ubwo rero turakomeza turatura urumva ko warisanze ndakumva mbese urumva kunyiza mu ikinamico kandi ariyo nkunda byarushije bituma ndushaho kwiyumva mu mwuga wanjye avuga nti ubundi ikinamico gihe ni ubuzima bwanjye mba numva ndamutse ndiwo ntakina ikinamico sinzi ukuntu byaba bimeze ni ukuri ntabwo nkubeshye mba numva ubuzima bwanjye ari ikinamico kandi n'ubundi busanzwe reka bugira ubuzima bw'abantu n'ikinamico buriya se ubuzima ni ikinamico rwose ariko ni drama koko ubuzima burya ni drama uzumva ibyo bakina imico y'abantu bagakina ubuzima bw'abantu bwa buri munsi bagakina bajura bagakina ibisambo bagakina imibanire mu muryango ubuzima burya ni ikinamico ni ikinamico rero nigira mu ikinamico ntyo kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi hanyuma usuna twinjiza by'umwihariko mu kindi gisata nava cyangwa indi part y'ubuzima wanyuzemo cyane cyangwa abantu banakuzimo cyane ni muri theatre kinamico nyarwanda abantu benshi cyane cyane buriya muri Kigali abantu ntabwo bakumva ama theatre ariko mu ntara abantu bakaniye theatre sinzi niba ari kubura umwanya ntabwo nabihamya ko mu mujyi batumva ikinamico ntabwo bakizumva cyane nka mbere none babahugiye mu duki tundi twa social media Instagram za YouTube baba no kwa uploadinga no kwa likinga koranabuhanga rwose n'igitangaza ariko ibyo byose ntekereza ko abantu benshi barabizi ntabwo byakuraho ikinamico kuko ikinamico ikoranye ubuhanga ikinamico ni inkuru ubuse wambwira ngo nk'abantu bo mu cyaro cyane cyane ariko si no mu cyaro gusa rega n'abanyamujyi rwose wavuga ngo ikinamico yitwa urunana umuntu yabura kuyumva kose nabura kumva umuseke weya kandi nanjye nkina muri umuseke we vuba aha ngaho nagize ntisangamo urumva ntabwo rero ushobora kuvuga ngo ikinamico wayibuza abantu ikinamico ni nziza iraruhura wumva ubuzima bw'umuntu ukavuga uti kumbe haba hari imisomo rikomeye cyane mu mariya makinamico anyura kuri radiyo cyane rwose umaze navuga ko umaze kumvikana mu makinamico angana iki kuva wagira muri RBA wawe bibara ubu ntabwo nabimenye hariho n'ikinamico ijyamo wumva abantu bari kumpamagara cyangwa se ngasanga abantu bahamagaye ngo iyo kinamico ngo twayibona dute abasiye kinamico bavugaga ni iyi twumva simba nzi ibyo nakinye ibyo ni byinshi kuko urumva natangiye gukina ikinamico muri RBA muri Orinfo muri RBA Orinfo yararangiye natangiye gukina ikinamico mu 2010 umaze imyaka 11 nkina ikinamico yo kuri radiyo gusa namenya ngo ni ibiki ntabwo nabimenya pe nyinshi rwose hagato izagusiga mu mutwe cyane za kinamico nabo wumva buri gihe zigaruka nubwo amazina yenda ni menshi ariko byibuze zize imbere cyane wakunze kurusha izindi burasa urajya mu gihe ntagiye ntayikunda njye ntabwo nayikunda kuko abantu aho tuba dukinira niho bavuga bati ikinamico iraryoshye naho ugiye bampa Role umwanditsi aravuga ati Role cyangwa se uyu mukinnyi wawukina neza wakina neza muri uyu mwanya ni Jado Fils ni muhamuhe buriya hari Role gihe nkunda yihe ariko abantu ntibagire ngo niko gikomeze cyangwa se buriya nkina nkunda gukina Role Role zirimo abantu b'abakire umuntu ari umukire nyine kwakunda ujya wumva umuntu w'umukire warakize agakira bajya bavuga ngo yaragashize nka gashamura agakira akirata yaranezerewe abandi bo bakunga ujumba abantu bakira bakanirata abo ngabo ndabakunda cyane iyo kinamico ndayikunda none ndi kinamico buriya buriya nkunda ikinamico irimo gusahinda ubwo ni uku gusahinda gushobora kuba ari ubusabane nyine abantu mwaryoshye muri ahantu muri guseka biryoshye cyangwa muri gusangira agacupa muri nko mu bukwe se iyo ngiyo ndayikunda cyane ariko n'ikinamico ziba zirimo gushwana ndi gushwana wenda n'umugore wanjye ibintu byose twabimennye hasi byose byari biba byabona kumena hanze byose bigiye hanze izo kinamico ndazikunda cyane iyo mpaye iyo Role ndakina nkaminuka nkagenda nkagerayo nkaminuka nkajya inyuma iriya
Eh ndazikunda cyane izo marora araryoha cyane aryoshye kinamico ariko nyine abantu bavuga bati ati bati mwamwumvise bati mbega ikigabo cy'ikigome iyo bari kunyita ngo ndi ikigome rero ubwo yemba bari sawa cyane banageze yo bari kuvana rwose nakoze umuti wa mugani w'urubyiruko ariko ntabwo atubwiye izina rimwe rya rimwe mu makinamico wa wakinye wibuka none hano tubwire iyo ukina ugice ngo koma byose tekereza none mise nkekereza se iyi hari amakinamico ba hari nk'ikinamico nakinye ndi umuntu w'umuganga uvura abantu bagakira uhita wumva nyine ari byiza ariko hari n'ikinamico nigeze gukina n'umugore wanjye twabirwaniyemo abantu bose ku buryo bavuga bati mbega umugabo bati mbega umugore ariko sinibuka amazina yayo ashwi ntabwo nyibuka rwose rero nk'izo nyizo njya nkunda kuzikina ndi kumwe na Nyirarukundo Beatrice ubundi turahuza cyane uramuzi ndamuzi cyane namuntu se buriya bajya baduhuza agakina tugakina ari umugore wanjye twashwanye ibintu byaserereye cyane ko yazikinnye ngira ngo guhera muri za 90 nta kinye kera buriya n'ishangazi mu ikinamico ishangazi mu ikinamico bariya buratubyaye buriya bamwe mu bo tureberaho n'abandi mazina wubaha cyane mu makinamico batonde bande ni benshi ariko ni benshi wenda bavuga bati murumva kaka kantu ukuntu ariko ntabwo nabavuga ni benshi cyane se nabarangi rundura ariko urumva abantu bakinnye bakina muri za nko mu runana bagitefano bariya bakinnye kera abantu bagore ba Nyiramariza ba Mariana bose turakina nagira amahirwe yo guhura nabo ni benshi bose nakubwira ngo ni bandi bamukesha batwara abanga bakesha batwara mwigize mukinana ubu n'ubu turakina na muri museke wiye akina yitwa Rutaganira nanye ngakina nitwa Ruvura nari ngiye kubikomozaho ngo abantu bahite babyumva uzindi ukoresha muri muzeke musaza buriya mukesha byinshi kuko njya no kwinjira mu ndamutsa icyo gihe nuko yari yavuyemo yagiye baruhutse mbese nk'umusaza wakoze kera aruhutse nuko baravuga bati rero hitukaba aho mukesha batwara avuye ngaho hajye ndiyo numva ndishimye nanjye ndavana umusaza rwose yankomeye urume muze mukesha batwara buriya buriya ndagukunda cyane uri n'icyitegezo mu ikinamico rwose warakina gukaminuka cyagiye mu makimbirane y'impumuro na bumanzi buriya mukesha batwara yarakina ukavuga uti uyu musaza ikabutinde rwose yarazikinnye umuntu ashobora kwibaza kuko twagiye tubona abantu benshi batangiye bakina amatiyatire nyuma baza kubizana muri filime ariko zikozwe mu buryo bwa comedy harimo na Ben Nganji navugana bariya ba Papa Sava nabo nuko batangira mu matiyate Papa Sava bose kurangira amahirwe yo kubanyinana nabo buriya biradufasha cyane uri kumwe n'abantu b'ibyamamare bariya tubita ibyamamare ni byamamare n'abastari buriya bariya barakaze cyane ngira ngo ni benshi ni benshi hanyuma tutegereze ko nawe umunsi umwe noneho uzaza ukagaruka kugaragara mu mashusho urabiteganya ntabwo mbizi ndamba numva nta da nikunze ikinamico yo kuri radio usanga uge ntabwo televiziyo nyikunda simbizi ntacyo nigeze mpfa nayo ashwi ntacyo mpfa nayo ariko giye televiziyo sinyikunda nikundira radio ariko rero buriya haramutse hari abashaka ko twakorana ko nakinye filime nkeya hari filime nkeya nakinye mu zigeze nko muri enye cyangwa eshanu rero haramutse rwose iyo hari ubundi bakabona namukinira cyane kandi twagerayo wabona rwose akavuga ati kari agasaza twakorana iyo ndi tayari uriya murimo ni umurimo akazi ni kazi igisubizo kimba n'ikibazo nyine kuko bari kuri televiziyo Rwanda utagaragaye ariko urambwiye ati ntago nkunda cyane nuko urumva ngiye nkura kuri radiyo nubwo n'inkuru za radiyo tuzikora n'iza televiziyo tukazikora ariko ubundi radiyo ngewe ni igitangazamakuru nkunda cyane numva radiyo igihe cyose aho ndi hose ndi mu kazi ndi mu nzira ngenda ndyamye mba ndi kumwe na radiyo kuko iramperekeza igihe cyose televiziyo rero ugitesha igihe ku televiziyo bisaba kwicara ukareba kandi iki gihe cyo kwicara ndi kureba televiziyo ntacyo nabona sinabona amasaha abiri nicaye ngo ndi kureba televiziyo ndakurahiye keretse iyo hari nk'igikorwa kidasanzwe wenda ni urugero nakuntu perezida wa repubulika agiye kurahiza nk'abayobozi wenda nakuntu hari gahunda ya Rwanda Day mbese ari special event icyo gihe nanjye nshobora gukurikira televiziyo nanjye nkicara rwose nkavuga ngiye kureba televiziyo cyangwa se cyangwa nashobora iyo naciye nk'amabere nicara minota 20 ndi kureba amakuru kuri televiziyo ntabwo televiziyo itesha igihe hanyuma ari ahantu nigeze kurabukwa
agafoto kawe rwose mbona wa flying utari mu Rwanda iba ni mu bigo by'abaturanyi sinzi mu myaka ishize ariko yo hambere reka nkubaze ikibazo gira giti ese muri zimwe muri misiyo z'akazi kajya nyine itangazamo kuba wagize aho wakora nizihe uravuga mu Rwanda Rwanda dukora akazi kenshi cyane twirukanka mu misozi mu majyaruguru yose turi imisozi niba hari ikintu nzi ni imisozi imisozi nyinshi mu majyaruguru yose ahenshi ndahazi ariko nagiye ngira n'amahirwe yo gutembera hirya no hino mu gihugu muri gahunda ya Radio Rwanda igira zo gutsura abaturage cyangwa se gahunda za Arabie nyine birumvikana ukamenyana n'abantu ukagira ukora exploration naho kujyanye na misiyo zo hanze nagize amahirwe rimwe yo kujya mu butumwa bw'akazi mu mahanga na mwaka w'umvi na 11 banyohereje gukorera mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda yarusha muri Tanzania aho nawe kavaringaga cyangwa se nataraga amakuru yose yarajyanye n'imanza zacibwaga urugero nakurikiye nk'urubanza rwitiriwe Merende barusoma nari impari babanza rwaregwagamo Karimera Edouard ndetse na Ngirumpatsi Matayo na Nzirura Yosefu nkurikirana urubanza rwitiriwe Butare wari rwarigwagamo nyina amasuko n'abandi bantu benshi bari biganjemo baburugumesiri bo mu majyepfo ariko hari n'izindi manza nyinshi nagiye nkurikirana wamugukoreye igihe kingana iki namaze y'amezi ane namaze y'amezi ane experience nini wakurikiranye imanza nyinshi hanyuma mu itangazamakuru muri rusange uyu urebye itangazamakuru mwatangiyemo muri 2004 ukayareba n'iryo tugezemo ubu mwaka 2020 navuga yuko itangazamakuru ese ryateye imbere biri gukura niki cyahindutse wabwira abantu itangazamakuru ryarakuze cyane itangazamakuru ryarakuze kuko urumva twebwe turyinjiramo hari nka radio 5 cyangwa 6 onda byibuka hariho City Radio hariho na Contact FM niba na Flash Sarus nayo yari hari oya Contact FM yari hari konda byibuka tukiga muri kaminuza hari uriya mugabo witwa Mutsinda Shaka Boniface yakoraga kandi akunda kumwumva cyane Contact FM yari hari bo cyo ushaka kuvuga nuko amakuru bitangazamakuru byari bikeye none ama televiziyo ni uruhuri hari ama radio ni ishyano ryose imbuga nkoranyambaga n'amashene ya televiziyo akora online n'agahishi urumva ariko rwose nakubwira itangazamakuru ryateye imbere kuko nikwego twinjiye mu itangazamakuru buriya riri digital nikwego twaryinjiye nikwego twabaye abambere kuryinjiramo nizi kwese bya bikasete oya ntabwo nigeze mbikoresha ariko nza muri njya gukora stage yanjye muri 2006 muri Orenforo barabikoreshaga ibyo bintu cyabaga ari kiradiyo kimeze gutya twebwe bikatugora rero twe twari dukamiritse gukoresha turi koda urumva twe twatangiye mu buryo bwa digital bazanye ama software za Adobe Audition ariyo turi gukoresha mu gihe abandi bari bagikatakata bakoresha ibyo bigozi bakoresha niba bafite n'ibyo biradiyo bitaganagara bagakoresha amakasete urumva twebwe duhita tubizana tubyinjiranamo n'abandi n'abakuru bacu bahita babyisangamo ubizo za Adobe Audition nizo bose bakoresha no kumonta muri televiziyo icyo gihe bakoreshaga ibindi bintu by'ibikazete binini none ubu ngubu twebwe tuzana akantu k'akamemori kadi gatoya imemori ifite gigabyte nyinshi urumva kandi ari akantu kangana urwara gatya bya kamera byabaga ari bya rutura bikingana gitya ubu ka kamera ni akantu hantu ukazana mu mufuka hantu bakoresha telefone za karatsindagiye nk'ingi yanjye ifite nayo irabikora ikarikodinga igafata n'amashusho itangazamakuru ryarihuse cyane riraguka icyo gihe hari n'ahantu radio zitavugaga washyize hirya no hino bashyizeho iminara radio ziravuga hose urumva radio noneho no muri telefoni iravuga icyo gihe ntabwo byabagaho kandi ntabyo nta nubwo abantu bari babizi kuko na telefoni nibwo zari zicyaduka urumva habuze ko icyo gihe telefoni ya gatoroshi yaguraga 1990 kandi ugashyituramo na za bonoma n'ibyo gatoroshi yaguraga 1990 none ubu ngubu haje zifotora zifite za kamera umuntu arafotora ukagira ngo yarirebye ukagira ngo kamera zirarema cyarihuse rwose ku buryo intambwe cyangwa se intera rigezeho irashimishije icyo gihe n'abantu batinyaga itangazamakuru ariko ubu itangazamakuru ryegereye abaturage baza abanyamakuru barababona ku mateleviziyo barababona barajya kubegera ipfiyo ngiye kubera ko n'ibitangazamakuru byabaye byinshi abanyamakuru babaye umusesa mpeke ni benshi ni ishyano ryose wondagahishye
Yes, turi kugana rero kumusozo w'ikiganiro cyiza twahoze tugirana na Shadow Tuyishime cyangwa se Shadow Office Tuyishime nyuma yuko nubundi umwugura cyawurimo ndetse uracyana wagura wagize gutya n'uburyo bw'abantu bashobora kuba abana bona bimwe mu biganiro wakoze uburyo bwa online kuri social media kuri YouTube n'iki none wonye waratangiye na YouTube Shadow murambo barira wenda nk'abantu batwumva batubona kuri akanya ku Isimbi TV yewe nabaye aho ngaho urumva nisinze cyane mu isi y'ibitaramo mwintu by'amateka aho twanyuze hose njye twakoraga ariko ntabwo nigeze ntekereza ko ibyo biganiro bishobora gucungura ababikora urumva ariho nigeze biba atari ibintu binini ukagenda ugakora akantu ukagenda indi minota itatu ugakubitaho abantu bakareba ugasanga amafaranga abantu bijije n'ishyano ryose urundi abantu abantu ariko burana nanjye wabijyamo nanjye ndashaka kuzabijyamo ntabwo ndabijyamo ariko nanjye ndashaka kuzabijyamo kuko nasanze ari ibintu bitabangamira akazi kuvuga ngo akazi uragakora ugataha nimugoroba ukajya imuhira umuntu aba afite mudasobwa ye tuba dufite n'ibikoresho dukoresha by'itangazamakuru nuko ukaba wakora akantu gatoya kukwigisha itangazamakuru ko kwigisha abantu ugafata akantu gatoya rwose kakegeranya k'iminota ine katabangamiye akazi ukagashyira ku rubuga hariya abantu bakakareba bishimye noneho nyuma barambwiye ngo abantu barahembwa ibifaranga icyaro buriya ngo murayoragura ngo ni ukuyoza reka dabara sinzi umuntu wabimbwiye muri iyi minsi rwose ndavuga nti ariko ibyo ni byo koko nabyo narize ndakomeje kwibera umukonservateri nyine nibera muri ibyo bintu by'ibitaramo byanjye bya gakondo ariko nanjye ndashaka kwinjira mu isi y'ikoranabuhanga tukazareba uburyo umuntu ashobora gukora akazi ariko n'iby'ikoranabuhanga tukabana naryo tukaribyaza umusaruro umurimo w'uburyo wose wakoze utari umurimo mubi urawuhemberwa uzi ko nk'ubungubu reka nkubwire nko kuva muri za 2009 icyo gihe ninjiraga muri Orenforo uzi ibiganiro nakoze by'amateka byinshi uzi ko nta na kimwe nakubwira se ngo kibahe umuntu yarakuraga bamara kucyumva nyine ngo kikaba cyarangiye ukakijugunya ubwo byarangiye ariko iyo nibutse imbaraga nakoresheje ni muri ibyo biganiro ubu natekereza nkumva ko nta hantu biri nta n'ahantu abantu bashobora kubibona nanjye numva narahombye rwose ni imbaraga nyinshi byantwaye zitagira ingano nyinshi cyane bikapfunika ku buryo uzi ko hari ikiganiro ushobora gukora cy'iminota 30 n'urugero kandi ukagitegura iminsi ine kubera ko bigusaba gusoma ukiyambaza imbuga z'igifaransa ukajya mu z'icyongereza ukareba mu kinyarwanda ugasemura ikiganiro ukaba ushobora kugitegura iminsi ine kandi abantu bazacyumva iminota 30 noneho bamara kucyumva icyo kiganiro kikaba kirarangiye cyarantwaye imbaraga nyinshi none ntabyo mfite ibyo biganiro byose ibaze ni ukuri sinahombye warahombye cyane hanyuma kuri unagombye kuba mfite ahantu nabibitse ku buryo nibura n'abantu babyumva cyangwa se nanjye nkabireba nizere ariko ko wabitangiye byibuze ndashaka kubyinjiramo rwose kuko twatakaje imbaraga nyinshi urumva noneho n'ikindi cyashimishije ni uko abo bari umuntu bacu baje nyuma yacu bahise babyinjiramo bahita bavumbukana n'iryo koranabuhanga ubu baririmo neza rwose barakirigita ifaranga ni ishema ryacu rwose ariko natwe nk'abantu b'abasaza nyine reka turege kwita abasaza nk'abantu bakuru dushobora kujyana n'abo bari umuntu bacu kuko bafite imbaraga kuturusha ariko ntabwo iryo koranabuhanga ntabwo rikazaduherekeza nk'akabando k'iminsi ko muzabukuru byibuze ubu ngubu rero wenda niba kuko netape niba waratangiye warafunguye urwo rubuga abantu bashobora kuza kureba munsi aho ngaho bakanatangira gukurikira kuko ni ibiganiro byiza ushobora kuzajya ubagezaho kandi baranabibonye byinshi byiza bagiye gukora natekereje ibintu bijyanye n'ibyo by'amateka n'ibyo by'ibitaramo ukuntu umuntu ataramana n'abasaza ariko bikarangira nyine ubwo bikaba birangiriye aho ndavuga nti bino bintu byo hambere byiganjemo umurage wacu ayo mateka yaranze isi dutuye nibura abantu bagombye kubigiraho amakuru kandi noneho bikaba biri no mu rurimi rw'ikinyarwanda abantu bakaba bashobora kubibona ntekereza YouTube channel nzajya nshyiraho utwo tuntu tworoheje yitwa hambere h'isi ni ukuvuga ngo hari ibyo hambere byaranze isi kera tutigeze tunamenya cyangwa se dusoma mu bitabo hari ibyabaye mu Rwanda nabwo ruri ku isi ukavuga uti ariko ibyo bintu abantu barabikeneye kuko iyo ndi gushaka umutumirwa biramvuna kujya kureba umusaza najyayo namara kuganira n'umusaza ejo bundi bakambwira ngo wa musaza yarigendeye cya kiganiro twagiranye ubu cyararangiye ntacyo naho nagikura nkumva agahinda karanyishe nkumva ndababaye abantu
nuko natekereje rwo ndavuga nti hambere hisi ngomba kuyikora ngo rero bari kubona kwitegereza isi isimbi TV bari guturira muri aka kanya ubu rubuga rwo hambere hisi rwanyiragira ngo bisabire bisabire umusada cyangwa se inkunga ubu rubuga mu rushyigikire nti kwa kandi ko gukanda kuri subscribe ubundi ukarayikinga ubundi ugasharinga hajye ibindi bakora nibi na comments ushima niba ari byiza cyangwa ukabaza uburyo yumva juta ariko hangara ibyo byo byagenze bite buryo ubunyungu ikindi gitekerezo ndogira nkaje kure wa musaza nkamubwira nari ko sogoko cyakindi byagendaga bite nkaje kure wa mukecuru nkamaze ariko mukecuru buri ya kubavuga gutya keri ngumwe mwazubakaga muti ko bavuga ko byagendaga bitya bikagenda bitya byagendaga bite none urumva icyo kigandu kizanye ukakiza hano ku Isimbi TV abantu bakakireba buryo abantu babize kandi biyicariye hanyuma nawe ugahita wimanukira ukajya gukira igitifaranga ubikesha iki ubikesha kuriya muntu wakanze like neza mu warebye nk'umunota umwe cyangwa gusa ngo basigaye bareba umunota umwe nibura cyangwa si ibiri bakabona gukanda subscribe sikubavuzera sikubavuga ngo ntabwo umuntu ahita ngo ntabwo ufungura ngo uhite ukanda kuri subscribe urabanza ukareba nk'umunota umwe cyangwa ibiri ubundi ugakanda kuri subscribe ubundi ukarayikinga hanyuma ugasharinga ikoranabuhanga ridutangaza rwose gusazisa neza rwose ridutangaza rwose ibyo mujye mubikora ku Isimbi cyane ariko muri mugera hariya kuri hambere h'isi mubirebe mukayikinge musharinge byose turagushimiye cyane Jadofis twishime tukwifuriza ibyiza ndetse no gukomeza kutugezaho amakinamico ibyo biganiro byiza byose tuba tugukurikiye abakunzi bawe rero bakubonye bakumenyeho byinshi bitandukanye bajyaga bifuza no gukubona bakubonye uyu munsi babonye ko ari umusaza w'uruhara rwamaze uruhanga ariko twese niho tuba tujya hari imbere reka nanjye mbashimire cyane rero kuba usubiranye ngo usukubyite icyizere kuko nzi ko abantu bakurikira Isimbi TV ni benshi cyane ni ibihumbi n'ibihumbagiza ni za miliyoni z'abantu ujya mbibona usanga abantu bakavanga iyi nkuru yarebwe n'abantu miliyoni ibaza nk'uko byara miliyoni ni miliyoni y'abanyarwanda cyangwa harimo na miliyoni z'abanyamahanga bakoresha ikoranabuhanga rero nanjye ndabashimira cyane kuba ikora ni icyizere muba mwungiriye mukamuhamagara muti ariko tuvugane nuko dushobora kugira icyo twamukuraho ndikashimire n'abandi benshi bashobora kuba bagiye gukunda urwo rubuga rwanjye guhambire hisi ni ibintu bitabangamira akazi ni ibintu n'ubuzima butwemo rwa buri munsi mbese ni ikinamico mbese ni ikinamico iyi kandi abantu bakunda ikinamico n'ibitaramo mujye mukurikira ibitaramo n'amakinamico kuri Radio Rwanda urumva kuri Radio Rwanda bari ikinamico zikakaye ziryoshye tuba twazikinnye nta bintu by'imikino tuba dufite iyo turi gukina ubundi tuba twabigize intambara izo kinamico nazo mujye muzumva kuri Radio Rwanda ntizibacike mukurikire n'ibyo biganiro byose tugenda tubagezaho ahasigaye twimanukire cyangwa twizamukire murakoze cyane urakoze Jadobazina